Mu buzima hari igihe umuntu ahura n'amahitamo ashobora guhindura ejo he hazaza. Ese wakora iki niba umuntu akugejejeho uburyo bworoshye bwo gutsinda ariko butanyuze mu kuri? Inzira y'ukuri, episode ya mbere. Uyu munsi tugiye gukurikira inkuru ya Samweli. Samweli yari umunyeshuri urangwa n'ikinyabupfura, ukunda Imana kandi agakunda kwiga. Abarezi n'abanyeshuri bamukundiraga yuko yari afite ikinyabupfura kandi akubaha buri muntu wese. Afite imyitwarire myiza n'ubunyangamugayo. Ariko buri gitondo Samweli yabanzaga gusenga asaba Imana kumuyobora mu buzima bwe bwa buri munsi. Ese wowe ujya wibuka gusenga Imana? Mama wa Samweli yahoraga amwibutsa ko ukuri kuruta inyungu z'igihe gitoya. Ariko Samweli yari afite inshuti ye yitwaga Eric. Umunsi umwe nyuma y'amasomo, Eric yahamagaye Samweli kugira ngo baganire. Eric yaravuze ati, Samweli, mfite amakuru meza kandi ashobora gutuma utsinda ikizamini cyawe neza. Yongeyeho ati, hari umuntu wabonye ibibazo by'ikizamini mbere y'igihe. Rero uje tukaganira, nakugira inama y'ukuntu twabona ibyo bizamini tukazabasha gutsinda, ndetse nawe ukazatsinda ukazaza ku mwanya wa mbere. Samweli yaratunguwe cyane, atungurwa no kumva ayo magambo Eric amugejejeho. Yibaza niba ibintu Eric ari kuvuga ari iby'ukuri cyangwa se Eric yaba ari kumubeshya. Yahise atangira kwibaza niba yakwemera icyo gitekerezo cyangwa niba yaguma mu kuri kwe, kuko yakundaga gusenga Imana kandi akumva yuko inyungu z'igihe gitoya nta kintu zaba zimaze. Samweli yahise asezera kuri Eric, amusezera nta gisubizo amuhaye. Nubwo baganiriye byinshi ariko baratandukanye. Samweli ataha afite ibitekerezo byinshi mu mutima we, yibaza niba ibyo Eric yamubwiye ari ukuri. Nubwo yageragezaga gukomeza kwiga, Samweli amagambo ya Eric yakomezaga kumuza mu mutwe we, akibaza niba ibintu Eric yamubwiye byaba ari ukuri, niba yabikora cyangwa se yabyihorera. Bukeye bwaho Samweli yakiriye ubutumwa buvuye kwa Eric, abwakira kuri telefone nka message Eric yari amwoherereje. Ubutumwa bwari buri kugira buti, Samweli, nabonye ibibazo, nyamara niba ubishaka wambwira nkakwereka umuntu wabibonye akatwereka tukazabasha kugira amanota meza. Samweli yafashe telefone ayireba igihe kirekire, arareba akomeza gutekereza cyane. Samweli biramucanga. Ese Samweli azemera gukora ibinyuranyije n'ibyo yemera cyangwa azahitamo kuguma mu kuri kwe? Ntuzacikwe n'igice cya kabiri. Ese azafata yahe mahitamo? Niba tugeranye kuri uyu munota n'aya masegonda, andika muri comment uti turacyari kumwe no mu gice cya kabiri. Jye mwabanye ni Kalisa wabo hano muri Club Ambassador Kimisagara. Ntuzacikwe n'igice cya kabiri. Dukomeje kubashishikariza gukora subscribe kugira ngo iyi episode dutangiye ya mbere, iya kabiri izakurikiraho ntizagucike, kandi ukomeze kugira ibihe byiza. Uwiteka akomeze kuduhana umugisha. Naho ubutaha.